Ndagira ngo nkwibutse, ukeneye udushort stories nk'utu ngutu cyangwa se udukuru tugufi nk'utu ngutu tw'udufilimi, nta yindi channel udusangaho atari Watch, share, and spread the word. Subscribe today. Vetem TV. Gukurikira, urebe neza witonze. Dutangiranye n'akana gato k'agakobwa gusa. Nanone bagenzi bako birirwaga bakanyega uyu mwana. Byanze bikunze umwana agomba komoka mu muryango wo kwa Ngofero. Ngofero baba ari abakene. Utwana twirirwaga tumuserereza umunsi ku munsi. Umwana ku ishuri ni amahoro aba afite habe na make. Akana barakwereka mu gutaha, utundi twana tuba turimo turakanyega. Ni twa twana tumwe two mu gikoma cya avoka gusa. Nanone biba byose papa bareba. Papa yari umumotari, papa yitwariraga akamoto. Dore akamoto atwara nako karashaje, ni twa tumoto, ni ukuvuga ngo agasunika nako kamusunika. Hihi. Gusa nanone umwana, bitewe n'ukuntu rwose by'ukuri ku ishuri birirwaga bamunyega, umwana yakuze n'ubundi anenga se papa: "Kuki ngiye batamfata nk'abandi bana? Ese ngiye ntabwo mvuka nk'abandi bana? Ntabwo mvukira amezi 9?" Barakwereka akana kagerageza gukora ibishoboka ibyo ari byo byose ngo kiyakire mu buzima karimo. Gusa mu by'ukuri nanone biba bigoye. Umwana abona utundi twana, urundi rungano, bo baba bateze amamoto, wahagenda hagenda n'amaguru, agenda atera za taraje. Dore na kamambiri, dore silipa mu muhanda, abana b'urungano. Hey! Abana bo mu bakire baba basohotse, dore nawe akaza nawe na silipa. Abandi bana baba bari kuri za WhatsApp, amasomo bayatworeza kuri za telefone zihenze, ama iPhone ahenze. Waza mu ishuri yambaye twa kamambiri. Iwabo baba barakubiswe, papa we n'ingofero. Iwabo rurakinga batatu, iwabo rukinga batatu. Ubuzima bukubaga nta kinya. Hehe. Ngo nubu n'ubuzima butaragukaranga wa muntu we, ujye witonda, ngo nawe burya ngo waba ukigushakira ibirungo, niko bavuga. Akana birirwa bakanyega, barakanyuzura, bakanyuzura amasaha yose, bakanyuzura umunsi ku munsi. Ni ukuvuga ngo buriya abana bo mu bakire shahu bakunyuzura cyangwa se bakakunyega bo bibwira ko bitabageraho, ariko buriya baravanga isi nisakaye, ntawe utanyagirwa. Akana kataga gasereza muzehe: "Njyewe ntabwo meze nk'abandi bana, ko njyewe utagura nk'iby'abandi bana, njyewe ubona nateye nk'abandi bana?" Ni umwana w'umukobwa. Buri umwana w'umukobwa akenera byinshi. Buriya umwana w'umukobwa ntabwo ari nk'umwana w'umuhungu. Umuhungu niyiragira ikicyura, ariko buriya umwana w'umukobwa niho hahandi iyo umwana w'umukobwa utamwitayeho, utamugura ibyangombwa akeneye, kabone uko waba umeze uko ariko kose, kabone waba uri umukire cyangwa se uri umukene, uwo mwana iyo utamuboneye ibyangombwa by'ingenzi akenera mu buzima, ndakubwiza ukuri, niho hahandi ujya kumva ukabona umwana yafashe inzira z'uburara. Muzehe nawe ntiyabaga atuje aho yabaga arimo kurwana intambara ze. Uko arwana intambara ze ndetse anarwana intambara y'umwana we, ni nako muzehe nawe ab'isi babaga barimo baramugendaho. Ubuzima wabamo ubwo ari bwo bwose, waba ukennye, waba uri umukire, abakurwanya ntibabura. Niyo si turimo. Muzehe yakoraga ibishoboka ibyo ari byo byose kugira ngo arebe uburyo yashimisha umwana we. Ibisa ni iyi misigi unzaniye ni iya hehe? Muzehe kubera udufaranga duke yakoreraga, yaragendaga akagura n'imisigi. Yazanaga imisigi ya senkani veni, niyo yagendaga akazanira yazaniraga umwana we. Gusa ni ubuzima. Hari igihe ubuzima bugukaranga mu nsheri, hari igihe ubuzima bugukubita. Umwana kunyurwa n'ubuzima abayemo byaramucanze, kubyakira byaranze. Barakwereka muzehe hari utwo yari yatumije, byibuza basi aragira ngo umwana we byibuza nawe azajya bari ku cyako nk'abandi bana. Muzehe aremera akikaranga, ibyo akora byose bikora ku bw'umwana we. Barakwereka umusaza hakunanga yandikaga urwandiko. Udufilime nk'utu ngutu, udushort stories nk'utu ngutu, udushort movie stories, cyangwa se twa dufilime tuba dufite udukuru gusa, ari udufilime tugufiya, gana kuri channel yitwa Garagara TV, ukore subscribe, iteka ujye ubana natwe. Udukuru nk'utu ngutu ntituzajya tugucika. Muzehe yabaga ari mu kazi, akagenda yibuka ibyo akorera umwana we byose. Yirirwa yikaranga, akora igishoboka icyo ari cyo cyose, akora ikibaho cyose, ariko umwana we yanze kunyurwa n'ubuzima abayemo. Katurore. Buriya mwabana mwe rero, mujye mwemera mwakire ubuzima ababyeyi banyu babayemo, kuko nabo nta kuba batageze. Muzegenda agatekereza mugenzi ukuntu umwana we yirirwa amuca amazi, ukuntu umwana we yirirwa amuca amazi, atajya yakira ubuzima babamo. Muze no gutekereza cyane, yaragonzwe. Barakwereka akana, dore ngaka kuri uruhande, imodoka z'abakire zaraparitse. Muze yaragonzwe, umwana nazi ko papa wagonzwe, umwana nazi ko papa wagonzwe. Papa we imodokari yaramugonze kubera ibibazo byinshi, kubera amatatizo nyinshi. Mbega aragonzwe! Kageze hakuna ngaha, dore ibibazo byisanga mu bindi bibazo. Niyo mpamvu njya mbabwira ngo umubyeyi igihe icyo ari cyo cyose ahora ari umubyeyi. Umubyeyi iteka ahora ari umubyeyi, kabone n'ubwo yagutererana, kabone n'ubwo yaguta. Buriya hari ababyeyi bagera aho ngaho kubwo gucangwa n'ubuzima, ugasanga inshingano barazirengeje. Gusa by'ukuri nanone muzehe, mbere y'uko ibyo ngibyo byose biba, muzehe yari yagiye kuri mudasobwa, yari yagiye murandasi. Murandasi ni nyine ni rya soko muri hariya muri noza muri mudasobwa nyine tu hi ibikorerwa kuri mudasobwa. Muzehe yari yatumije udukweto, yari yaguze udukweto online hi. Umusaza yari yagiye agura agafirigo, agura agateleviziyo, akagura akavandarateri. Mugenzi, umusaza yakoraga ibishoboka ibyo ari byo byose, byibuze ngo arebe ko yanezeza umwana we. Umusaza yabonaga nta kindi kintu muri iyi si yagakwiye gukomeza kuruhira, cyangwa se nta kindi kintu yaruhira kitari umwana we. Niko umugore yaramutaye, yarabonye ubukene bubakubise, barakubiswe n'ubukene, umugore akamuta. Ntibyari byoroshye be na gato. Gaturore. Gusa umusaza akoze impanuka. Uwo musaza ibyo yacagamo byose, umusaza gusa nanone hari urwandiko yari yanditse. Urwo rwandiko yari yanditse rwari urwandiko yari yandikiye kariya gakobwa ke. Umwana urwandiko yararusomye. Ibi nibyo bya bindi baca umugani mu Kinyarwanda ngo ni ukwisama wasandaye. Umwana yarebye ibyo papa byose yamuguriye, asoma urwandiko muzehe yamwandikiye. Yewe nata, yewe, yagarukaga nkamusaba imbabazi we. Hari igihe wibuka gushaka kugarura umutima ibintu bitagikunze. Mugenzi, buriya ubaye unyuzwe n'ubuzima ubayemo, ukanyurwa n'ubuzima ababyeyi bawe bacamo, waba uri umwana mwiza, ndetse kandi waba umwana w'intangarugero mu buzima bwa muntu. Mujye mwihanganira ababyeyi ubuzima bacamo, buriya nabo ntabwo baba bifuza kuba babaho ubuzima nka buriya. Caho nawe ubutaha, Imana ibarinde. Ye.